Kasi sakwe sakwe. Sakwe sakwe. Soma. Ntabwo nagusoma ahubwo wowe vuga ngo gitwara. Gitwara. Nagifata se. Babitera. Umva. Umva. Wavomye. Amazi arari. Waretse. Waretse. Amazi arimo muri robine. Umva. Ubu ngubu tugiye gukora umuganda ku musitari bita Kavuyo. Kavuyo muramuzi? Ni umusitari. Kavuyo ni umusitari. Yari inzoga ngo za make. Kavuyo ni umusitari urabizi. Ako kavuyo ngo icupa ipantaro akayikura. Cyokuza iyo nkweto dukeya nkweto. Hari inzoga bita yewe muntu iyo yayinyweye arara yacuramye. Uramubona atari umuntu usigaye wugarira mu mudugudu. Cyane. Niwo muntu usigaye imyugariro mu karere ka Rwamagana. Imyugariro abantu bose barayiciye nta muntu ucyugarira. Wasimbuka geti. Geti ishobora kuyisimbuka ugakubita ino mu mahwa. Wayica. Mu minsi ishize urumva mperutse guhura Umunyarwatambika igishyitsi kingana gutya wagira ngo ni kadasitere yaba yatetse muri ikanga ari ikizamitsemo. Wenda rero mbasetse urumva ari ndi kumwe nyine n'umubebe. Mu ruhererekane bizacika. Nike bawo mwongere mufute. Abasa neza. Miliyoni we. Gaspere nyoko Miliyoni we. Gaspere nyoko Miliyoni we. Miliyoni we. Miliyoni we. Gaspere nyoko Miliyoni we. Miliyoni we. Gaspere nyoko Akirasha. Muvute mushireho nivo. Twagere mushake nivo. Mushireho nivo. Urukovu. Singi yose. Uranengaza agasupari wewe. Pimaho metero Arabura we Jimmy. Wapi ntabwo ari Jimmy. Arabura Kirekure Jimmy we. Kirekure. Opa man, kubita gakeya. Miliyoni we. We mutera hanyuma reka kumvangamira ibyanjye ndabona mushaka. Ese kanya ko wowe wubatse wowe. Aho haje. Wubatse biraho. Ahubwo haje ba mukasa rero. Miliyoni we. Ah? Reba ya nzu. Ah? Njyewe ndashaka kujya muri yose gufotora ndani. Iyi nzu umuntu wayishe n'uwayubatse bwa mbere. Iyi ni toyi tuba twaje gukora umuganda nk'urubyiruko. Uyu ni John, ni Nike, Nshuti, Jimmy, Steven, Mose, Mudugudu Koca, Keve, Yego. bana n'aba ngaba mureba Gasongo, Furuja witwa Manuel Ngirabatware. Naho twagiye. Oya, rimwe twagiye shakira Jimmy. Ariko aho ikibazo kiri njyewe toyi turaza gufata amakuru tujyemo n'imbere. Nibwo tuhasanze abantu bakora ikiyedi ariko bavugaga ibintu bidashinzwe. Akagari ka Henandebe, umurenge wa Nkumba nabonye. Umurenge wa Kigabira mu kagari ka Henandebe. Happy Paris. Inyuma noneho bamaze gutera byahita birima. Kiraguye kigwiriyemo imbere. Iyi nkuru bizabiremye ayikurikirane. Ariko se ko mwubaka birima ni ukubera iki? Ni ukubera ikibazo kitari Haraburamo iki? Iyi fumbire yanyweye amazi menshi. Babizi. Umva se man mukubite gutya. Iyo rati shyiraho rati neza. Haracyarimo inda. Haracyarimo umukobwa ahubwo. Tera gutya wuzuze hariya. Oya ntabwo ikintu cyo kiroroshye cyane. Mani zikijye kubamo. Urasaba umwiko. Nawe ushinzwe urubyiruko wasobanura ikira? Keve kiraho maze ubundi ibintu ndabona ari agahomamunwa baratera bivaho kabisa. Murebe ukuntu mubiringaniza rwose. Stop. Aba ni abayedi nkurikiye b'urubyiruko bitanga. Ariko njye nagize amatsiko, narebye ko inyuma baharyoheje neza. Reka bajye amatsiko mwese mberekemo n'imbere uko hameze. Uru ni urugi ndakinguye. Cameraman. Ibi bintu biteye agahinda rwose. Wafuruji vayo. Wafuruji. Vayo hano. Mu masaha ya mu gitondo twagiye mu kagari ka Sibagire mu mudugudu wa Kamanga. Twasanze abana bari barimo gukora ikiyedi. Twagerageje kubabaza ukuntu bakoze ikiyedi ariko bakansobanurira ko yari umuganda. Ariko uko bigaragaraga bubaka inzu yenda guhirima. Twagerageje kuvugana n'umwe yari ari murebure buri bo ari wari urimo kugera hejuru yubaka bihirima. Aribwo bamwita abatamuzi bamwita Bon Appetit, akaba ayoboye YouTube channel bita Vumbi Comedy. Reka twumve ukuntu yabivugaga. None ukuntu urimo gukora ikiyedi bihanuka ubivuga iki? Ibi bintu ni urucabana kabisa. Ni urucabana ikibazo n'icyaha. Ni urucabana utazi kubaka. N'ubusanzwe ndi imifundi ikomeye. Ariko twaje kwegera n'umwe koca muri bo agira ngo ikintu yabigeraho. Mudugudu twagerageje kumwegera tumubaza ukuntu byagenze, aravuga ngo umudugudu wanjye ku rubyiruko baritabira cyane. Ariko habuze mudugudu waza tukaguha ijambo. Ese dundi hano. Mama mudugudu. Mudugudu amakuru. Ni meza. Akarere ka Dayisimanye. Amazina yanjye banzuwe nka mudugudu ariko ubundi banyita iki n'iki. Ni urucabana. Urabona twebwe nk'urubyiruko njye ndi mudugudu nyoboye umudugudu wa Kamanga. Atakurikiyeho umuyede. Rero twagerageje kwitanga nk'urubyiruko rwanjye, urabona ko ntako rutaba rwagize. Twaje gukora igikorwa ahantu mu mudugudu wacu. Urumva iyi ni isibo ya A Kamanga A. None mudugu akabazo k'amatsiko twabonye hamwe mwubaka bihirima. Koko ikibazo cyaturutse kuki? Ni icyondo cyangwa ni inzu idahagaze neza? Ikibazo njyewe nashatse nagize icyo nagize ngo ni abakasi b'abaruru, ariko nagerageje gushyiramo abakasi ba nyabo. Dore nkuriya we ngwino hano. Urabona Felicien hano. Ngwino hano aretse gukora. Dore mwana w'umukasi ntabwo ari umukambwe. None amazina yawe? Amazina yawe? Uyu nguyu uyakasi imyaka 30. Urumva ko ikibazo atari umukasi. Ikibazo ni urwondo. Nuko undi yatwimye interview ariko twagerageje kuyifata. Tugiye kubaza koca. Umunyesibo. Umunyesibo. Musangana. Interview. Munyeso baragukubita. Ayagera kuri koce Munyeso tube tumutarutse. Koce n'abagice bivugaho unubwo yaturerebereye. Hagira n'ujya muri wese hariya mfotora muri wese. Biterwa n'abantu bayubatse. Ikibazo twagumye gutanga amakuru ariko n'imbere twageze none ahantu abantu hajya bariya abantu bakora abatekinisiye bakora urugi runogo ni agahebuzo wabaye. Urugi rwavuye mu gaciro ka Rwamagana. Tubashishikariza kurukora cyane cyane rujya kuri toyi. Runo rugi bagwita Dubai. Ariko Dubai yo ndabonye nka n'ukuntu barutega do ngo babigenza gutyo. Ariko ucunze nabi rwakumena itara ry'ijisho. Ariko nawe ngo wakoze umuganda. Njye nakoze umuganda urabona n'ipantaro bayinyatse abona ari ndimo amadeni ariko nta kundi nyine tu. Twinjiyemo imbere sasa ngo turebe imbere muri teri. Ndabona yambaye imyenda yambaye ijambo. Iyo myenda niyo bita imyenda bayita ngo iki? Kano ni akawaite wa kintu. Akawaite ngo bayitaga isurubani. Ni iy'akazi ni injamba. Yazanye imyoyo. Gusa nayijyanaga mu bukwe. Twinjiyemo imbere. Imbere ho nimuhavuge. Imbere nimuhavuge. None se abanyamakuru hano ni pirate ko mutabaza umunyesibo mwaje gukorera. Oh, umunyesibo. Twabanje kwerekana urugi rwa Dubai. Muze mubaze umunyesibo. Twakinjiyemo n'imbere mukatwereka uko hameze. Oya. Oya, imbere nta harimo. Reka twegere umunyesibo. N'umunyesibo yahakanye imbere. Karama shefu. Amazina nyakuri bakwita nde? Amazina banyita umukoranabushake. Aha, natwe turi abanyamakuru dukorera Vumbi TV. Yego. Abandi bayizi kuri Vumbi Comedy ariko twaje kuza muri aka kagari kanyu dusanga mu mudugudu wanyu nawe witabira umuganda cyane ku inshuro nanone. Vumbi tabanga. Aha. We nyiricano ngina. Twabonye mwitabira umuganda ariko ikintu cyaje kuducaho ikintu cyaje kuducaho kimwe twasanze inzu hari ahantu ihengamye. Nyiricano nawe yaje. Aho. N'urucabana umuganda rwose. Uyu nawe bakaba bamwita manager wa Vumbi Comedy. Abatamuzi bamuzi ku izina rya Fuji ariko twebwe tumuzi tumwita ngo ni Bon Appetit. Oya ni urucabana uyu ni umunyesibo. Bon Appetit. Bon Appetit. Eguye imbere. Bose amabuye arimo aragwa imbere. Umukoranabushake tumuhe ijambo. None se mwarangije? Hano twabonye duteye ikindi cyondo byabo. No muri salo muhatera. Kubera iki? Mu cyumba se ntabwo muhatera. Ariko nigeze mubona muri exit. Ikintu nigeze kibona muri exit. Ko gifite ibikabyo. Nawe yagiye kazi uko gatarigira. Uroba amafi. Yagiye hejuru n'umusatsi yari afite umusatsi. Yagiye ku gatege hejuru arawukubita arabembeje. Nagiye muri exit n'umukobwa wari wambwiye ngo musohokane kandi muzane. Wenda kwihangana ukajya uzagafia pole. Habagaho tuyoga tuza mu Ugasanga nzira yasekeje. Ndishyizemo force kera. Nagifata se. Nibyo. Icyo bakunze kwita igifata. Zana ikirere. We bon appétit. Mbese mwashyizeho imisumari. We bon appétit. Natwe turinda kuzigira gusa tuzihenyeka. Ukabona irimo kugira ngo. Muganda. Ugomba kugutegeka hano ndi hano. Fata isukari. Fata isukari. Mwabanza hinga. Hano ni Rwayiza. Wowe ufite igihugu. Fata isuka. Mureke gucokoza umusaza. Kino gisagara ni icyanjye. Kaje mu bisagara byawe. Sako sako. Isararogo. Kime. Amaje mugana. Kime rubaye. Ariko nagutama.